ngo ngewe n'imbwa nyine nk'uko yabivuze. Nk'uko ntabwo mvuze gusa nyine wasanga uko yabivuze nanjye ndiko wasanga ariko bivuze. Ndi imbwa mu rugo rwanjye. Njye ninde ubivuze? Ndi imbwa mu rugo rwanjye. Ubona bafunze za metalike bashyiraho za ngufuri zitona ko twese turi guhurira muri cyamudirika none urahanga ukabura ngo ningere kutizigamira barabizigamira kuri imodoka za polisi abana bari wira pindi babonera na kanyarwanda uruhara bari impamvu bari inyama babazihaye urumva baba bashaka kugira ngo umushogoro urabona ejo bundi urarangira urabona ejo bundi umushogoro utarangira baba bagira ngo umushogoro utagenda abategetsi batawuriye. Mata, kahumbwira ukuntu rero wagiye ukaganira na Soso mu bigori muri ahantu hihereye sobanura. Sasu ngo uvuga se ko nta namuzi nangwe kuvuga ingegera nahuye nayo mbese ndi kwigendera ikantangira. Ariko abagore ko yakimwa mushaka guhindura abantu basoso umuntu mumarana isaha muri kuganira utumbwira ngo ni ingegera urumva ibyo bintu nabyumva ngewe. Rasari icyo uri kunkeka ku buryo uri kumbwira ko ibyo yari kukubwira ngo utapfa kubyumva. Ibyo wabona uvuga ngo wenda nabajya gushurashurana kawe ajya kugucika. None se nabuzwa n'iki kugukeka? Ibaze kugenda ukaganira umugabo ukaganira n'umugabo ufite undi mugore noneho mukaganirira mu bigori urumva nabuzwa n'iki kugukeka kandi uri umugore wanjye mbizi neza ko ubundi wari uvuye mu rugo. Mbese umuntu ntiyajya no kureba inshuti ye nanga agiye no guhaha. Ubwo bivuze ko nzazirikirwa hano mu rugo paka nta hantu nemerewe kujya. None se ubu ubwo muntu uri kumbwira ko nabonaga ari umuntu uri kwirarira wiyemera ngo ni amasore ngo yagura inkoko yose amubwira ko nanjye iwanjye nishoboye ntabwo mfite ubwo bushobozi bwo kuba nakwigurira inkoko uragira ngo mbigenze basara igihanga wamfata. Aha si watangiye uhakana ngo nta hantu mwahuriye none iyo nkoko yayikuguriye bigenze gute? Mwayiririye hehe kutambwira cyangwa niyo nshuti wari ugiye kureba shana ukuri konje? Urenda uvange nkoko nayiririye hehe se ubwo ngiye nagize ngendana nawe? Ese ubundi ngiye nimba nangira ni inshuti yawe uko ntabizi ntiyambwiye ko ari amasore none ngomba gafite ahubwo afite umugore da mbese ibyo ngiye mba nagiye nari ndi kwigendera aba arantanze arangije nta kindi kintu yambwiye gusa yambwiraga ngo ngurimbwa nta kintu ushoboye mbese nyine numva ni nk'ibintu byo gukomeretsa kandi ngewe urabizi ko ngukunda ibyo nkora byose mbasha kwihangana. Ubwo rero ntabwo nabasha kuba nagumana nawe kubera ko yagusebyaga anaguserereza ntihise nikomereza ndigenda. Hari ibindi bintu wambonanye niba wari unahari ko ntangiye ntanabizi. Base yarabikubwira akubwira ko hari icyo napanze nawe nangara izo nyama twagiye kuzirya. Ese ko numva uri kujujagura ukavuga amagambo menshi n'ibyo ntakubajije ukabivuga aho nturi buze kwivamo ahubwo ukavuga ibyo ntakubajije. Ubundi hari ikintu ngemba ntumva ni gute wifata ukava mu nzu uzi neza ko ufite umugabo ukava mu nzu ukagenda ukajya hanze utabwiye umuntu urumva ibyo bintu nge nabasha kubyumva gusa. Ubundi nawe kukubwira nkukuye hehera k'ibyawe ari akabari n'inzoga gusa uri kugira ngo nkubwire nkukuye hehe ariko n'ubundi umuntu abwira uwo bagiye inama si nkivuga ngo nyumve ibyawe ni ugutahira ku nkoni ibiki byose ntuka ugira ngo natetse ibyawe udashaka nta n'amafaranga yo guhaha wampaye. Ngiye maze kubirasa. Ukivuga ngo nkumve bivuze ngo aya matwi yanjye ni ibikobokobo nyine ni ibibase nta kintu bivuze. Ntabwo ujya uvuga ngo nkumve se ubu ko twicaranye ko wicaye nkaba mpagaze ukaba uri kuvuga ku kindi kukumva none se ntabwo uri kugusubiza. Akaba abagore mubera ibigoryi gusa ukivuga ngo nkumve nese uba wavuze iki ngo nkumve? Nuvuga ngo fata senge ugiye kunywa agacupa nzabyumva nese uba umbwira icyo uvuga. Asanga nta mugabo ibyo yavugaga ari ukuri ibyo ubabarira. Bivuze ngo ushatse kuvuga ko jyewe ndi imbwa ndi ikigoryi ndi umuntu utahaha inyama mu rugo rwanjye. Ubundi se mperuka kuzigegera si umwaka ushize. Hanyuma umwaka ushize. Uheruka Noheli itaha rwose ubundi ko. Bivuze ngo ngewe ndi imbwa nyine nk'uko yabivuze. Ntabwo mvuze gusa nyine wasanga uko yabivuze nanjye ndiko wasanga ariko bivuze. Ndi imbwa mu rugo rwanjye. Njye ninde ubivuze? Ndi imbwa. Korogorwa. Ese ubwo uri Ariko buriya wa mugore kuvuga reka nkubwire. Si hashize iminsi 3 ntagukubita, ubwo niko gasuzuguro ufite. Nta mugabo wirirwa usangira nawe rega mu kabari niwe usigaye wumva. Njye se uranyumva wagira ngo ndi nk'ikiza hano naje mu buntu. Nakubwiye ngo igihe wavugiye ntabwo nakumvise, ntabwo nagusubije, ariko nyine urengejeho ukuntu ukabona imbwa ngewe mu rugo rwanjye ndimwe. Ibyo mvuze gusa ibyo nkubwiye wasanga ibyo uriya mugabo yambwiraga ari ukuri. Nimba ari ukuri rero uru rugo uruvemo ugende birutwe. None se niba ubana n'imbwa urumva urakomeza kubana n'imbwa se itaguhahira? Ese uwunganye gutyo utajya urubaye nk'ikiduke ngo nagujye. Ninde uvamo se basi ninde uzongera kuguhahira? Reka mvuze se nigende. Mwirukanye se nyine wakongera kumpaye agacupa nk'uwo ari umugore wanjye ukama ari kwijijisha sinamwirukana. Rero mwana caca nubwo ubona gutyo imba ngenda mu muhanda. Agacengubeshya ubuzima buri aha hanze bumaze kwanga mwana. Ubuzima bwo ni hatari nyine muze, ariko nta kundi. Ubuzima buri aha hanze bugugeza noneho ikanyarwanda uri hariya. Reka da. Ariko se muze Nyiramudiriganye yayimaze mu rutoki. None se ubwo biragenda gute kari mwebwe mutizigama ngo umuntu atere nawe ukarima k'igikoni hano iwanyu ngo mujye musomaho buri munsi? Uriya muntu muzabaho mwe? Oya buriya hari igihe umuntu avuga ngo iby'ejo barabeka. Hazamo ibintu byo kwirara, wabona ibyo ukabura biriya urabimaze, urabisesaguye ngo ejo nzabona ibindi. Uzabona, ariko se muze urakuze sibyo? Ni nkawe wakangiye inama urumva neza ariko ubusazi ni ugiye kugira urumva? Leta ihora ibivuga ko tugomba kwizigama tugatera iki tukagira mu rugo. Warabikoze? Niyo wagashyiraho kubwira akanyarwanda uriya yatuma zimera. Zimera se none urumva neza? Ubundi wowe wakamubwiye ati nawe ni umuntu mukuru nabonye amaze guca akenge. Kanyarwanda wifata akajya kuvana imyumba mu makoma agateka ya myumba yo mu makoma. None se ko muzi? Ahubwo urebye no kwiba byaratangiye. Nose muze urabona niba ushaje kandi leta nta munsi n'umwe abidushishikariza. Oya ntabwo njye ntabwo nagenda ngo nigurizeho Kanyarwanda. Ubwo se urumva nibamufata ariko ni wowe uzase? Ntabwo naco nuko mwohereza rero bamufata nkaza nkamusaba imbabazi nka se nk'umusaza. Aya muze nongere wapfutse nuko bivuga ko ari njye njyenyine nabikoze, hari n'abantu benshi buriya nabo bikora gutya. Benshi se bangahe uzi barya bakamaririza mu nzu ntibanizigame wowe ngo batere. Yemwe nkareba impamvu niyo mpamvu mwabaye gutyo mwakushutse wagira ngo buriya ibiriho biravuga. Mugabo shasha wabiretse atari njye njyenyine ko atari njye njyenyine. Ubona abantu ubona bafungishije za mitarike bashyiraho za ngufuri zisona ko twese turi guhurira muri cyamuzirizanya mu gipo muri iriya. None urahanga ukambwira ngo ni ngeri kutizigamira. Bariya bizigamye kera imodoka zipolisi. Abana duhurira twingi birirwa bagwanira na Kanyarwanda mu mushogoro haraye. Duhurira mu mushogoro. Komeza wicara aho ngaho ngo naho ngo bajyamo ngo kubera inzara ngo kubera ngo iki wapi. Bari impamvu bari inyama babazihaye urumva? Baba bashaka kugira ngo umushogoro urabona ejo bundi urarangira, urabona ejo bundi umushogoro uzarangira. Baba bagira ngo umushogoro utagenda batagize icyo batawuriye. Ntukagira ngo umuhuje ibibazo. None nawe ukajya ukicara ngo abakinishe metalike ngo turi guhurira. Wowe cyangwa niba ugira ngo ndakubere uzabasura abo ngabo urebe niba urebe ukuntu waba hameze, urebe niba utakarimo k'igikoni utazagasanga. Inyama baba bazihaye urani nk'umwirato mbega no kuvuga ati ni nk'umwirato. Sawa. Wabyihoreye. Uretse wigeze ubona umuntu ujya kuguguna igufwa areba intungu y'ino pfari cyangwa akaguguna igufwa ari uko umuhore bose. Bazariye mukagira ngo barabifite byahebye ukajya byagiye nka nyombe ariko byagiye muzega pisi yataye bwakwiye. Ariko tugira ngo dore ejo bundi ni dayiri mwe najya kugutaka mu gihugu cyawe. Data we. Ibintu byankoreye byaramfashe cyari kinjugunye inyuma y'urugo ariko nanjye nari nacace kuri bombo. Ariko mperuka kumva ngo nawe Akanyarwanda yaje mbaririmba inkuru ngo nawe warakizengereje da. Waratizengereje reka tunakubwira. Shuni. None se ibyo mugira inama ubwo nyine bwo nta kundi nishaka inzara izabaye banyu ahubwo se nkaye kiriya kigo ushaka kukimpangama.